Tugeze mu bihe bikomeye, isi iri kwihutira mu kurimbuka. Satani nawe yashize ikiganza cye mu gitabo cy'ibyahishuwe na Danyeli. Bagahura b'Imana nimwihatire gucukumbura ibyo bitabo. Tugeze mu bihe bikomeye, isi iri kwihutira mu kurimbuka. Satani nawe yashize ikiganza cye mu gitabo cy'ibyahishuwe na Danyeli. Bagahura b'Imana nimwihatire gucukumbura ibyo bitabo. Reka tubabwire baduteze amatwi. Satani na wajya ashira urujijo, benshi bavuga kwa rugabana bato, ndetse n'abandi banyuze mu mashuri, ariko twese dukwiriye kumumenya. Reka tubabwire baduteze amatwi. Ubuhanuzi ni isaha y'umukristo. Satani na wajya ashira urujijo, benshi bavuga kwa rugabana bato, ndetse n'abandi banyuze mu mashuri, ariko twese dukwiriye kubumenya. Nibuke Ezira na Nehemiya, igihe bari mu gihugu cy'ubunyage, aho kurwanya Imana kwabaye kwinshi, basenze Imana kandi biriza ubusa. Ku mugezi bavuye bashubijwe, muze twigane urwo rugero. Nibuke Ezira na Nehemiya, igihe bari mu gihugu cy'ubunyage, aho kurwanya Imana kwabaye kwinshi, basenze Imana kandi biriza ubusa. Ku mugezi bahavuye bashubijwe, muze twigane urwo rugero. Reka tubabwire baduteze amatwi. Ubuhanuzi ni isaha y'umukristo. Satani na wajya ashira urujijo, benshi bavuga kwa rugabana bato, ndetse n'abandi banyuze mu mashuri, ariko twese dukwiriye kubumenya. Reka tubabwire baduteze amatwi. Ubuhanuzi ni isaha y'umukristo. Satani na wajya ashira urujijo, benshi bavuga kwa rugabana bato, ndetse n'abandi banyuze mu mashuri, ariko twese dukwiriye kubumenya. Nimureke twige ibya Daniyeli, uwo musore yabaye imbata y'Imana. Abashaka kumenya ubwiru bw'Imana, musome Daniyeli igice cya munane. Ku murongo waho wa cumi na kane, aho hari ibihe byiza itorero ryanyuzemo. N'akaga gakomeye ryihanganiye, natwe karadutegereje. Nimureke twige ibya Daniyeli, uwo musore yabaye imbata y'Imana. Abashaka kumenya ubwiru bw'Imana, musome Daniyeli igice cya munane. Ku murongo waho wa cumi na kane, aho hari ibihe byiza itorero ryanyuzemo. N'akaga gakomeye ryihanganiye, natwe karadutegereje. Reka tubabwire baduteze amatwi. Ubuhanuzi ni isaha y'umukristo. Satani na wajya
ajya ashiraho urujijo benshi bavuga kwa rugabana bato ndetse n'abandi banyuze mu mashuri ariko twese dukwiriye kubumenya reka tubabwira baduteza amatwi ubuhanuzi n'isaha y'umukristo Satani nawe ajya ashiraho urujijo benshi bavuga kwa rugabana bato ndetse n'abandi banyuze mu mashuri